Yes, reka nguye ikaze ukurikiye mwari mu TV. Uri kumwe nange JC. Aka kanya ngiye kukwereka urugendo rw'icyamamare mu byanya na football kuri isi ya Rurema. Ariyuma rero mu minsi ishize akaba warumvise inkuru yatangajwe ko Lionel Messi atakiri umukinnyi wa Barcelona. Ndakeka iyo ni inkuru isanzweho. Nyuma yo kumenyekana yuko amasezerano ye na Barcelona arangiye, akaba yarasinye andi n'ikipe yo mu France yitwa Paris Saint-Germain, akaba ari amasezerano azarangira 2023 uhereye uyu munsi 2021. Uyu munsi ku itariki 11 akaba aribwo yagombaga gusesekara hariya mu Bufaransa yambara umupira we wa mbere na nimero ye, hayuma akaba yanasesekayeyo yakiriwe ate, mbese urugendo rwagenze rute. Ibyo nibindi uri kwibaza ndaje mbikuramburire mu kanya gato. Icyo nakusaba nuko wareba iyi video yose, ntihagira akantu kagucika gatanu kuri gatanu, hayuma ukareba hasi ahantu handitse subscribe mu ijambo ry'umutuku ugakandaho, ndetse ukareba no hirya kukazogera naho ugakandaho kugira ngo igihe dushizeho akantu cyangwa ikindi kintu runaka ujye uwa mbere mu kumenya ayo makuru meza. Aka kanya ngiye kukwereka ukuntu ihagurutse Argentina yerekeza i Paris mu Burayi, ni mu gihugu cy'u Faransa, yego ni mu Burayi, hanyuma akaba yaragiye kugiye gutangira kariyeri ye ya football, ndetse aribwo banamwereka umupira we na nimero ndetse n'ikibuga amenyera uko bimeze. Nkurikira gatanu kuri gatanu turi kumwe. Yes, ikaze. Yes, ngo rero Messi aho afashe inzira yerekeza ku kibuga cy'indege ariko asezera abafana basigaye bose, aribwo agomba gusesekara i Paris saa 7:15. Akaba ari urugendo rurerure rufite ibirometero 942. Ngo rero aho yicaye mu ndege akaba afashe rutema ikirere yerekeje i Paris, ibirometero 942 nibyo agomba kumara mu kirere ari kugenda. Yes, ngiyo rero indege ifatiyeho yerekeje muri Paris Saint-Germain mu gihugu cy'u Faransa. Messi ko aritegereza hasi uko byifashe tinakunde nguwo. Yes, nguwo rero akibara kugera i Paris yakiriwe neza cyane abafana benshi, ariko bashyira bya bintu biturika hejuru mu kirere cyane, bamwakirana urugwiro ndetse n'ubwuzu bwinshi cyane. Nguwo rero ubwo yamaraga kwambara umupira we w'ikipe ye nshyashya agiye gukomereza kariyeri yiwe ya football. Yes, akimara gushikayo abafana bamwakiriye neza cyane, bamutembereza hoteli, bamutembereza ikibuga, agerayo ndetse anakora sport ye ya mbere ku munsi we wa mbere. Akimara kugera Paris Saint-Germain mu gihugu cy'u Faransa, yagiye muri gym, ndaje nkwereke uko byagiye bigenda. Yes, nguwo rero aho ari muri siporo yo kwiruka cyane ngo barebe igihaha uburyo ari gukora, barebe umwuka afite uburyo uhagaze, hayuma bamenye operasiyo bamukorera umunsi ku munsi, buri munsi uramubona aho ari kwirukanka ngo barebe umuvuduko cyangwa speed, barebe speed agenderaho, barebe imbaraga ze mu kwiruka ndetse n'ibirometero ashobora kwiruka mu gihe runaka cyangwa mu minota runaka. Yes, ngone bamubwira ngo bienvenue Leo Messi cyangwa uhawe ikaze Lionel Messi. Yes, nguwo rero ibindi ndaje mbikubwire umukanya.
Yes, but Messi uhawe kaze bienvenue Lionel cyangwa se Leo Messi Lionel Messi. Bati bienvenue uhawe kaze. Yes, ngaho yageze ku kibuga ni launch bamukoreye yo kwiseskara ku kibuga. Bati uhawe kaze kuri start, ha? Uramubona uburyo ari kwitegereza areba stade imeze itembese umuntu azajya nkina kuri numero kangahe wabibonye umupira we wanditseho numero 30 ha yes uramubona arimo aratembera ku kibuga yitegereza areba imiterere yaho areba mbese iyi numero yange zakina ku ruhe ruhande uramubona bamuhaye umupira Messi numero 30 Wow, ni byiza cyane byari byiza ku kibuga cy'umupira ubwo yahageraga bwa mbere yitegereza hirya no hino uburyo stade yubatse cyangwa ipanze uramubona launch bari bamukoreye yo kukandagira ku kibuga cya Paris Saint-Germain ku munsi wa mbere itariki 11 z'ukwezi kwa munane Wow, uramubona ukuntu bari bamukoreye icyo bita launch ha yinjiye mu kibuga afata baro atembera muri stade ayitegereza neza ayibara uburyo bizabajya biba byifashe uramubona uramubona yes byari byiza cyane kuri uyu munsi wa Leo Messi akimara kugera Paris Saint-Germain ku munsi wa mbere uramubona mu mupira we mwiza cyane Messi numero 30 byari byiza hayuma rero kuri wowe ukurikije video nakushimiye cyane mushishikariza gukanda subscribe ndetse ugakanda share ugahereza n'abandi niba utarabikora yes ukanda no kunzogera kugira ngo mu gihe dushizeho inkuru cyangwa ikindi kintu runaka ubu wa mbere kukibona